kurasa kwezi kuzamurika magogwa niwegeye iri shuta ritetse neza ntaza ngasanga ari kwivugisha kandi byo natorewe se Ndashaka kubabaza ubuyo mubona imbuga isigaye isa gutya mutanabyuka ngo munakubure n'uwo mukobwa uri mu nzu uri mu matelefone nta nisa n'abafite ko Kari Ngira ko nkira ramu. Neza cyane. Ndese ko kabaka nene nakubizora bagiye he. Ntabwo te muri uru. Ntabwo nari. Ndese izimoto cyacyo cyaze guhaye. Oya ntabwo cyazima ariko. Nimwe ko warumwe. Ese kare kuri mu kunza ntangaha n'iki mushaka kongera bibitse. Umubwire. Eh. Urabona ndashaka kugiwandago. Iwandago. Uko yayikize? Ari ikintu nshaka. Nese wandagu ni he? Nge ndambirwa muri uru rugo rwose hari ahantu habaye amarushanwa ngiye kwitabira kandi ndameze neza ko nzatsinda. Ni amarushanwa y'ibikise kandi. Ni amarushanwa y'ibiki? Ni amarushanwa yo kugaragaza impano. Kandi ndameze neza ibintu nge ndabyize yumva ko mama avuga ngo ibintu bibi ngo nta kintu dukora. Ndashaka azaho yumva kuri radio na televiziyo natsinda. Nese kare urabona uri munsege uransigira nde koko? Nasha ihangana nge ndabizi ko nta muntu ngiye kugusigira ihangana rwose turi kumwe. Oya we oya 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 kari ntabwo byakunda ntabwo ugomba kunsiga turajyana turajyana. Ubusabune ndabansigaye heko. Ndabansigaye kuri gahirwa ndabansigaranye mama ndabansigaranye nyine naye ndabyumva kandi nabitekerejeho none n'ibiboro nibyagerwa urabizi ko bitse ubu ngubu naza kabikora uri mu mukiri ubwo utaza ndaburiza ukabikibwira wowe urabizi rwose ba turumwe ntago naye mubwira ahubwo ikibazo ari bumbwire ko twabipanze nyine hoya ntago bari bavuge barane ako cyo rohisemo mudukweto twiza izi ngizi tuzaza nyine arega ese ubwo ko kari nge mfite ikibazo urumva uzagenda nkasigana nande rwose ntago mbyemera tugomba kujyana tugomba kujyana ndamva mubwire sinzi ko uri kumukunda oya Oya, sibyo ni giye gitanze itanze ngo usange kandi uzasigara amahoro ah nta kibazo ahubwo nani yagiye kubwira narindi ku mama narindi kumwe nawe naneho ageze kuri wa mugore ngo ni Teresa araruko kwa bucyana barahagarara ni namwe nyine nini ndamusiga ngo natugende kadusanga muri ibi ngibi ngo tuze gupanga maze kubwira nta kibazo sengageza mama ni ndumva bengoye Ma
nakoraga bice so n'ubu turu ndakire kureba nyine ni ariko nyaga runatandukana reka reka se ubu ngubu naganiye na gahe naganiye na meza na Karimu naganira nani nganire ya cyamagorwa kiba kitankeneye nganire nawe se ubu wenda kunyica ugiye ngo nganire nawe ubu se ahantu niriwe mu nama nkabanje nasangana n'ikintu mwakoze koko nkama mu muzi gahirwa ntawo hari ese ubu gahirwa agiye he Nu, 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 Bira bintu byagahirwa bijya mpongo ni bibi nango na matsinda bura bintu mwana n'ikintu bimaze koko nazamuje Ahabaze naje yakora yageze amahirwe kuko ni umutsakaraba ariko ngiye gukora ko nta musinakaraba mumbona nta gihirwa arabyuka akajya guhinga yahingura iryo tsinda rye araritura afite inka yaguze afite inkoko nta bintu gahirwa dafite itsinda yari mutera amafaranga sibwo agura inka icyo aguze ni iki kora cyo kugenda Ya mu fuzi cyane. Niza umwana ngana nkaye. Babasara bazaba. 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 Umwana Mare bine. E cam bacic. Mama. Nu am lucrat la ghie, are cineva cu cupie. Ugh, eu cu tangere am mateș cu aia. Păi, am avea mateș cu mare cu sibiu, am avea nu am avea mateș cu aia. Păi, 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 am avea mateș cu aia. Nifuza rero kumuneza amafaranga najya kumusura ararwaye ameze neza. Aha. Wowe. Mwa amafaranga. Nagari menshi ningi cyatanu yonyine. Niyo wambwira igicari cy'icumi muri uru rugo. Kereka nimara kubana wagiye ku murongo. Ibintu byose mubiharira gahirwa, ikintu cyose gahirwa, none ngo amafaranga amafaranga. Ubu niyo wanyaka igicari cy'icumi. Kereka maze kubona ko wagiye ku murongo. Kandi totorero tuboga. Shukuru ni igihumbi ni yose. Njewe aho kora kampagurukira nakubise. Ebantu mama randabujije kweranyimye ni igihumbi cyangwa icyatanu. Na nanjye ndibazanga aho ninamabwiriraga iki. Ariko nacyo risibeho ruzarengera. Ndagenda byanga bikunze wendana n'abarasi ariko ngenda. Kare kubise nabyirwa mu cyakirwano kibika ndahazi. Ndayatwara pe. Iyo babiteraga byose. Ngo nabwo ubu cyane. Kana amafaranga kwa gatatu narayohereje yose imbumbe naya mushara ngo bayazanire rimwe. Ndibutse gahi koko kandi ndibutse. Uzikore watuye rimwe naya guturiri ahubwo zangurira kandi. Kukugurira ntaga n'ikibazo ahubwo ni uko numvise ngo bagiye kunkubira. Reka mbabwire. Biriya bintu bigomba gusubirwamo ubutaha nitwongera gutuna guterana mu nama. Nzabivuga rwose. Mbaro kumva ni kandi ko abayobozi bacu rero bashaka kumukubira na sinzi. Simbizi rwose. Asubwo ko nahabaye koko ko nahabaye nkabaga hingari bugende bi. Bari bandabyuye. Bari bamfwishwiburije ngo nta amafaranga yazanye. Yego ko mana yanjye. Ngo ni bari bahagura PS. Iyo ntahaba ngo urebe se. Yewe. Twigendere. Amakuru ni yanjye. Yambabaje. Ayiwe we. Ya,
muze mwigire hino bakire. Eh. Nibutse yewe, wazatumira abanyamuryango bose bakaza tukakurikira. Mbese pati. Murumva atari ibyo. Ta cha. Wabe. Nivuga bwa mbere nakumva uvuga ijambo rizima. Eh. Kose wewe mureke tuzagikore. Uzi kuntu nchaka ko kareza na kare mu bazaza muri yatsinda ryacu. Bara abasirimu se. Ashaka nibyo. Yewe. Mana nyagasa. Bara ntagara abantu. Oya tugombye kubatumira muri cyo kire umva ko imurunda hadashye. Tuzahatwika. Yego se. Yapu. Wenda gomba gukonda kareza na kare mu bari hari. Nibataza mu itsinda ryacu. Uyu muntu arakaze. Kose tugakumira ikirori tugatumira abantu bose bakaza. Rega natwe iyo babona tugenda abatwite nk'ibigoryo. Kandi nuko twa twagiye. Iyo nama niyo. Nta kundi nyine. Nama niyo muga. Eka mubwire. Uko nari nibagiwe. Nta muntu wanyemera imaye imineke. Ntahe rero nyine njye kuyireba. Ganije. Kose we reka mbanze mubaze. Nimuntu ucuruza imineke ntabwo azagurira basika nike kamwe koko nawe afatwaye yashoye nzanacuze